Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ni wa muhungu wanyu nyine Amuza TV Show yagarutse. Muri iyi minsi rero nari maze iminsi narabuze, natari gukora byatari nta miriro nyine irenze ndi kubakubita, ariko n'ubu ufite uruganda rw'amagambo. Muri iyi minsi uriya umeze neza, wongeye kongera mbatwikire kabisa original. Gasoko niwo turagurika, ngiye kuzanuragurika noneho. Injugu murazizi, ufite uruganda rw'amagambo nyine n'ubundi ni bya bisanzwe. N'ubundi ngaruka n'ubundi nshimira Abanyarwanda duhorana, bakomeza nyine gukanda subscribe na comment na share. N'ubundi niwo ngaruka cyane nibanze kuko zo inshuti zanjye, zo inshuti z'igihugu cyanjye, natirengagije ba diaspora bari hanze, nabo baragaragaza ko bankurikiye. Bityo Amuza bakambwira ati: "Amuza, ugomba guhindura ibi." Nubwo hari udukoresho nyine tumwe na tumwe ndi kubura, ariko muri iyi minsi ibikoresho nabyo bizaboneka. Ariko ikintu cya mbere ni amahoro, mfite igihugu cyiza, meze neza, ndatengamaye do, ngeze ni mu nama. Ariko Amuza, nkubaze. Umuhanzi bita Marina uramuzi? Marina, kiriya gikorwa ndagikunda. Buriya kera cyakoraga n'ahantu mu kabari tu, urumva? Hano ubwo kwa Kabuga, urenze hano se ni seperi Sainte Famille. Hepfo gato buriya akabari kari muri Cave Marina yakoragamo. Buriya Marina kera nta jwi yari afite, yaririmbaga nk'igisake. None Ariko ubu niyo mukobwa mu Rwanda nasigaye nkunda. Buriya yaketse mufashe, niyo mukobwa asigaye nkunda byatari muri iyi minsi. Ariko se si umwemera? Cyane nakumwemera wowe. Ejo bundi yaradutunguye, urumva? Avuga ko yabaye igishiki, ubona ko asigaye ameze neza. Avuga ko ari isugi. Wabivugaho? Marina? Yego. Marina ntabwo ari isugi. Ah, Marina baramubombora. Marina abasore batamubombora, umwana umeze kuriya babura kumubomora. Ah, Marina arabikora sha. Ntabwo ari isugi. Reba ko Marina ntabwo ari Urabihamije ko atari ntabwo isugi? ari isugi. Urongera abihamije wowe ntabwo nka Muza nabikoze. TV Show. Ntabwo nabikoze, Urabihamije? oya, ntabwo nabikoze, ariko Marina ntabwo aba ari isugi. Niyo si bo bararoga kuba mwiza umeze kuriya, wowe se bararoga. Marina ni umukobwa uteye neza. Mbwira hano mu Rwanda umukobwa urusha Marina ubwiza. Sha, ndi kumushaka nkamubura. Eh? Marina Mu ateye bahanzi neza, ariko. Mu bahanzi, ni mu bahanzi. Mu bahanzi ariko mushaka Hano hanze nkamubura. hari abana bari Ese ubu mu bahanzi tuvuge Mu bahanzi tuvuge Young Grace, tuvuge nde? Knowless we ni umubyeyi, reka respect kuri we. Ndaramwubaha Knowless, ni umubyeyi, ndaramwubaha cyane. Suza n'umutware. Ubu se tuvuge Ariko ndera? abakobwa ba Queen Cha baragiye, tuba tuzi ba Pasi barashaje. Young Grace nawe yaripfiriye. Ubwo se nk'umuhanzi muri iyi minsi uri gutwira n'abaye Nessa se, tuvuge Nessa? Nessa. Nessa ubona uko Nessa ni umuraperi. Ni umuraperi. Uriya ni umuraperi. Ariko ni mu bakobwa. Mu bakobwa nawe ntabwo ugomba kumuvuga. Urumva hari abakobwa hano benshi bari kuzamuka, urumva bafite pe bafite ubuhanga bukomeye cyane. Ariko Marina, tuvuze ku bwiza mu bakobwa banirekura, bazi no gusabura, Marina azi no gusabana. Mani ni umwe buriya Marina. Ntacyo nakubwira, Marina buriya ni umwana mwiza Mbese cyane. nabyumve. Mari Ni mwiza, ariko nanone Buriya afite na tattoo hano, njye nayo imushyizeho yiwe, njye ndayifite hano. Hariho umutwe wiwe buriya ku mutima wawe. Buriya Marina ni umwana mwiza, njye twarahuye mani, cyangura n'utubyeri twinshi ndinywera mani agatike. Arasengera, ntabwo ari ba bakobwa bagurirwa. Marina uri ahantu mu kabari yiyemera Imana. Ariko ubona cya Shaddyboo ni icyana cyiza. Shaddyboo, bwa Shaddyboo Ubwo ntabwo waba murarana mu nzozi. Benshi bamurana mu nzozi, ariko Shaddyboo ndamukunda nawe. Buriya Shaddyboo ni umwana mwiza, nawe akunda abantu cyane. Ahubwo Shaddyboo aho uri hose mutereye isa, ariko ndagukunda cyane. Mu Rwanda hari ibyana byinshi, ngiye guhera ku murongo. Oya, Navuga reka n'amasaha dusuze atanu. Miss Kayumba Darina. Kayumba Nawe Darina yabaye nawe, Miss Niki ndamukunda. Darina. Urangwa afite mu nda we. Darina. Yari afite mu nda, ndagutunga. Na Pamela sha. Mu nda se warahageze se? Nyine reka tukubaze nyine, usibye kuhabona gutyo nta kindi. Oh, ibyo tabizapfa n'umugabo we. Nkuko ubushize wapfuye na Jay-Z ikintu kimwe. Jay-Z mupfa Beyonce, ariko ngo ni mu nzozi nyine. Mu nzozi. Jay-Z nawe arashaje, ariko sha bari gusaza basa neza, ari kwiyuburura. Buriya Jay-Z ni umusore mwiza. Jay-Z buriya ni umuraperi hariya nawe wa danger. Jay-Z, Beyonce, ahubwo man Nicki Minaj ntabwo nkimwumva. Nicki Minaj. Nicki Minaj buriya ni umuhanga wa rap. Na 50 Cent buriya nabo, nubwo bataba twebwe nyine turi Abanyafurika, ariko n'abantu bumani ni legend mu muziki. Uwo bita Rihanna. Rihanna nawe aratwika, ariko rero nzobwire buriya abahanzi Uho abyariye cyangwa waramwanze? Inde? Rihanna. Yabyariye? Oya, kuba kubyara ni byiza, kubyara ni byiza kandi ni iby'agaciro. Ubuse wakwanga umuntu wabyaye? Wapi. Kubyara azi ko ari umugisha. Ahubwo ikintu tugomba gukora nyine, tugomba kugaruka mu Rwanda, tukareba abahanzi bacu ubu. Tukareba abahanzi bacu bari kunyereka ibintu bya danger. Kenny K-Shot. Kivumbi, nkahita nkugezaho nyine n'ubundi ba batipe n'ubundi baraperi, Riderman, Bulldog, P Fireman. Urumva? Ndabibona nawe uba wambaye nk'abari, nawe ndabibona uba wambaye nk'abaraperi. Ndayifite bita Gasaraba mama igiye kujya. Yeah, ariko ikibazo rero kimwe ngiye kukubaza. Bose ndabafana mwese mwese. Wasuhuje abakobwa benshi, usuhuza abaraperi n'iki byose, suhuza umukobwa w'inshuti yawe wemera cyane. Nimira cyane. Reka nzobwire cyane. Abakobwa rero nemera amasina. Uri kuvuga ati Vanessa se, runaka se. Njye urazi njye mfite inshuti nyinshi z'abakobwa, ntabwo ati ni inshuti ubwo ati biriye kure. Ntacyo, comment se ntujya uzibona? No gusuhuza umukobwa ugukunda cyane muri uhora acommentinga kuri video zawe, noneho ukavuga uti ubundi uyu ni wo mushusho. Aha njyewe umuntu nyine nemera cyane ubita Debora, urumva? Yego. Aba Kimihurura. Niyo muntu nyine tu bambwiye atamuza courage, courage, courage. Debora we rwose ndagusuhuza. Hari na Sabine yize kuba Miss Sabine. Sabine tumusuhuze. Umunsi w'urukiko rwa gisirikare, ndamukunda cyane, amana akazi niwe yagiye kuzanakazamo akazi mu masaha 8 za kumanywa. Buriya mujya musuka dread cyangwa muritusha mu inoti ya senka, ni umwana mwiza. Amafaranga arayafite, nta murumba wayo, ndamukunda kandi Imana ikomeze imundebere icyoroshye, urumva? Na musaza we, urumva, ndamukunda cyane.